Chérie, umeze ute se? Meze neza, mukunzi Chérie, wanjye. Iri joro ryari neza. Sha, byari neza, nanjye nawe ngukumbuye. Chérie, ijoro rya weekend ryari neza. Numvaga twagumana mbese. Ariko chou, ako pe numva gutataha umutima wanjye. Ushaka ko nongera nkakuraza? Yego chou. Sha, nanjye ndumva mukumbuye pe. Ngaha basi se bikore. Yego. Chou, ndabizi nta kintu Ndabikora. ujya unyima gahunda. Abizi ndagukunda cyane. Mwah. Ah, urakoze cyane, chérie wanjye. Uravuga buranzoga. Muzehe. Urabona zanjegera kani kibingo. Genda byo. Urabona twarabuze aho tugurira imyenda kani kibingo. Oh, chou. Karame. Umunsi n'inzu nawe. Sha, mva, nta kibazo pe. Maze kumbwira ibyo kuba ngo ugiye gutaha, ngo ikintu kikwakunduza iminota 5 ugahita utaha, ntabwo mbyumva. Mva, uyu munsi turarara ntugire ikibazo. Ko nzi ko ndi umunyamugisha. Ako chérie, igihe cyagiye duheruka kurarana, mva, byari bimeze neza. Ako chou, ririya joro nta kuntu ritari kuba ryiza, erega mba ndimo nikorera. Yego. Mva, uyu munsi nyine rigomba kurengaho. Ako chou, umaze iminota nk'iyo utaransoma wumva nta kibazo ufite. Shaka kabisa. Fatagura. Na nyagasani, ubu nk'iki gisaza ni icyawe wewe gura. Ibi ni iki gisaza ubundi muri mu biki mwabisaza? Ako se sha, ubundi aba ngaba bite byanyu ubundi mwe? Fasha gutera inkunga icyo ntabwo tumwiyeho. Chou, uretse gato yabukiye hano inyuma. Ubukene no kumfasha ni igiki? Ubundi bite byanyu mwabasaza? Ubundi bite byanyu? Yaba ari ku tuwarete, yaba waguramwa. Umva, muze hano, ubundi mushaka iki? Bite byanyu? Bite ibisaza ubundi bite byanyu? Ubundi ninde binjije hano? Chérie, ijya inyuma gato amaze nkwereke maze mpangane na bano basaza. Hano muje kureba iki mwe? Aradukubita kuri abantu. Hano muje gushaka iki? Murashaka iki? Hano batubwiye ko nshaka imyenda. Bite byanyu? Murekure, mujyana he? Umva, mwarasaza ngo mwigize abazunguzayi muri kare. Chérie, bareke mbereke, bareke mbereke. Umva, mwebwe mwarasaza, muri kumva? Uri Yego, nkubwiye. Umva. Chérie, bandekere ariko nkwereke. Ubundi ninde winjije mu rupangu rwanjye? Mucamwa esire mwiza abasaza. Hano vuba. Umva sha, n'uyu munsi. Mutaka muva aha ngaha. Urandebera vraiment, chérie, rero ubundi ibi bisaza nibyo byaje gukora iki? Chérie, wubakuriza. Ubundi izamu wanjye amaze iki ku buryo urupangu rwanjye rurangaza abantu bakanyijana bigeze kuri uru rwego? Chérie, ndababaye pe. Buriya nawe mba nkubonye mpereza, buriya ndakwiboneye, nta banga ririmo koko. Umuntu wakubwiye ngo ngwino umurinde yikorere akazi ke neza kwishyure, bari bakwiye kuba bari banakwishyura. Igihe tutabishyura. Cyangwa dore kandi hano tujya gucuruza nkurikira, ariko ubu intwari nk'uko ntitane bimwe byawe. Uko nshatse kunyara. Ako se chou, ya bisaza byari binanesheje umutwe, ndumva umutwe nshyushye. Se chou, nta kuntu Ihangane. nta kuntu twagira. Twagira? Yego chou. Tugira iki? Hariya mu nzu nyine nawe urabyumva ko chérie. Karame mpambe. Tugende nyine. Nta kibazo chérie. Ubizi ko ngukunda? Ako se chou, ngewe urumva njye ari ibyo Urabizi nta ibyo kintu nse nanjye nakwima. kugukunda se Nta ukuntu kintu ngukunda nakwima. rundimo. Yego. Se wanjye mu kibundi kari wowe wanjye, twigendere chou. Twagiye. Hi babe. Cyane. Yego, natinze, nagukumbuye cyane. Yo, sorry sister. Ah babe, ndagukunda cyane nuko utabizi. Yo. Rero iyo ubuze mpita mpangayika cyane. Yego. Si ubizi se ko ngukunda cyane? Sorry. Ariko nta kibazo wowe. Buriya nkikubona mpita nkuba uburakari. Yego. Njyewe narabibonye ko iyo wantu wambaye neza cyane man. Subira ndabikubwiye none nawe subira. Erega amaso man abona avuga icyo abona. Nanjye marabibonye ko wambaye neza. Nawe mbwira nyine tunambwira ngo amakuru y'iminsi meza. Amakuru y'iminsi, ejo bundi nibagiwe kubwira amakuru meza. Ejo bundi nageze gutya na depoza, mpita mbona akazi batarinze kumva. Urumva ni ibintu byiza. Urumva nyine tugiye kubaka ubuzima, tugiye guhita tujya hariya za Kigali gushaka y'ubuzima. Ni akazi ko kuri iki? Ni akazi nyine ko mu biro, ko kwinjira ibyinjiye n'ibyasohotse. Urumva ko ari byiza pe. Ariko se kibakene ko akamana barakwisha kandi ngo ni wowe wayibye cyangwa ntabwo ari we? Ntabwo ari njyewe. Ubwo bararose baza hano nibo babonye. Rero sinzi abantu bayibye. Ntabwo ubazi? Ntabwo mbazi habe namba. Iyo bamenya se bwo ntabwo bari kuba wewe. Izo rero si iyo bajya kuzibura ntabwo bari kuza kundebara. Bari kuza kukureba nyine kuba ari wowe wayibye. Yewe abantu b'iki gihe ngo basigaye barigize nk'inyange. Nawe kugeza nawe kandi ntabwo ngikwizera. Ariko cyangwa ntabwo kinyizera nyine. Rero ibi bintu ndabirambiwe, intangangwa ni bibiri hano. N'ubundi ubwo nyine ubwo kandi igisebo kiza kuri njyewe. Aya kuri wowe. Ariko uwo mwana nawe gusiga ingegera. Kiza kuri njye, njya mu bandi bana bakaza bya gupapa n'umujura. Umujura se? Yewe wana se n'umujura koko kaza gusoreza. Kandi ari wowe bavuga. Wenyine. Yabaye rero. Aha, niswerekane igende. Uhize ugenda za kanya utasanzwe ukuntu bibyene abandi. Ariko cyo bana none ngize. Gihugu wowe une stress ubu no mu mutwe wanjye. Buri munsi baza hano akajagari mu rugo rwanjye. Ntako ndabitaza. Urarira. Ziba. Tugende vuba banjya gusiramuza ibyo ntabwo nabyitangura papa wanjye. Uri kubyumva tugende. Tugende vuba banjya gusiramuza ibyo ntabwo nabyitaho. Banguka. Yewe n'ubundi ingendo yawe irabigaragaza. Baka tugende. Banguka. Ese ubundi be wowe mbona ute muri sosiyete mu by'ukuri? Nyine ubona urebye umuntu muri sosiyete mu bandi bantu. Ibyo rero bigatuma nkomeza kugukunda cyane. Ubwo ni byiza nyine ko utambona amakosa nyine nk'aho usanzwe nk'izi mbobo za karitsiye. Ati se wowe kutambaje icyo nkubona? Ariko ntabwo igisobanuka. Uhuru baruta mwana. Umva se babe urabaruta be uretse no kuvuga nyine ngo nagukunde kugukunda. Ikindi wowe uranitonda, urarusha ubwitonzi, erega ntabwo mbeshya. Ntabwo mbeshya, urarusha ubwitonzi. Asibe ariko imyaka tumaranye ukaba utaranansoma bimeze bite? Babireba mwana, babireba. Era ikibazo. Gura. Fata gura. What the fuck? Uyu nguyu. Ibisaza n'ibizana. Fasha. Mugure mwana. Mugurishe na ya abonye. Baby fasha nkwereke. Noneho batagira ngo ni ibyabo. Imyenda barayigura. Nta kuntu umuntu yaba agiye kuburara ngo hano. Beba abantu basanzwe bagugurira. Uyu ni uw'abakora. Basanzwe baza aha ngaha. Bari kuniga cyane cyane umusirikare. Umusirikare wa hehe? Vayo hano. Ni nguyu yagumusirikare. Baby vayo hano nkwereke. Shuva hano nkwereke batakubwira. Musanzwe muzana. Oya vayo hano. Musanzwe uzana. Tuvugane babe. Kuva ryari muza hano? Oya kuva ryari? Ari imikino. Naho mujya. Yamenya kuyikina. Umaze imyaka ingabo zaho. Oya cishika aho ngaho. Ntabwo rero uri kuvuga. Nakubwiye ngo ucishike aho ngaho. Umva sha. Umva. Iyi ni business. Fasha. Iyi ni business. Iyi ni rated. Fasha nawe. Bebe abazunguzayi basanzwe bazana. Iyi ngiyi n'uyu nawe iki gisaza. N'uyu nawe ugure. Iyi ngiyi ni kampani. N'uyu nawe ugure. Uyu nguyu gabanya itiku sha. Abasaza nubwo twabagiraga ko bafite imipira. Bebe abasaza nubwo twabwereke musore. Uri umusore uri umugabo. Nako ntabwo waba uri umugabo ngo uri kumwe n'iri haba. Niko urabona iri goti uje ukaryambika ibi bishingwe byawe. Wewe muze umukunzi wanjye. Bebe agakoto agakunze se fasha gutwaje saza. Fata gutya ariko si We bora mzee zawe. fata gira fata gira icyo ugabanya Akiri ntabwo nabikora. Babe aka kantu we tansiyo uje mu rugo rwanjye tutavuganye. Be ni runini. Akita. Ni kanini? Uretse kisoza nibwo nabonye we Muzehe Karoli ndongera kuburara. Fata. Ntabwo mbyemera. Zana turebe mzee, zana turebe. Urabona nk'iki ngiki ko kimubinda ni woki uyu byamwishe naranakushumutse. Umusaza vemwere kandi ugiye umusaza uguma aho ngaho turavugana mu kanya. Ntacyo ndahaguma. Guma aho ngaho ngiye gusiga iki gisaza. We mzee aka kantu usura akagurisha angahe? Reba hano ariko babe aka ngaka kaba karido keza twakambika muri sawa, sibyo se? Ntabwo Ni keza. Keza yani keza. Agampobera basi niba ari keza. We musaza ni angahe se aka ngaka kura gashira angahe? Abasaza ni bya bindi byanyu byo guhenda rero aha ngaha. Desa. Desa yafashe. Nk'abahereye ubuntu. Ah, ni wumva. Umusaza kuri aha ngaha umusaza. Umusaza ubundi yankubita. Muzehe. Kari kugurisha 40,000. Nibyo ngibyo. 40. 40. Ko mbabwire n'ibintu mutari. Umusaza umva twumvikane sibyo? Bagatwarira ubuntu wowe gufata ibintu naranguye amafaranga ngo ubitangire ubuntu. Ahubwo se Ndimo ndababwira ngo bagatware ngo bakagure. Basi we muzehe. Nshaka kutwereka. Bereza hano. We muzehe. Bereza hano wabishwanga. Muzehe ibi bintu ni ibyawe uri hano uri waranguye. Nyura hano. Umva se. Nyura hano. Mugende ngo mwabasaza ntuzongere gutera akavuyo iwanjye. Mutazagaruka hano ngaha. Mutazagaruka aha ngaha. Baby bihorere mbwira bihorere. Bebe baba batesheje umuntu umutwe. Bebe bebe abasanzwe bazanga. Oya nibwo nari mbabonye. Aho Bite n'abazunguzayi. Abazunguzayi ikibazo niko bamera pe. Ariko baby nizeye ko nyine umeze neza pe. Ariko nta kibazo baguteje. Nta reaction baguteje. Ni byiza pe. Ariko nyine bariya basaza ntabwo mba mbishimiye. Ntabwo mba mbishimiye pe. Ariko bariya basaza nibagaruka aha ngaha uzahita umpamagara tuzavugana. Baby nibagaruka nyine wowe uzampamagara tuganire naragushyiraho umutekano bakakurinda. Twigendere nyine. Oya baby ariko igihe nakuvumoje. Ako kantu oh baby nicyo nkukundira. Wowe nyine ureba ibyo nkeneye wowe abantu ukabishyira mu bikorwa. Nicyo nkukundira rero ariko nyine tugenda nta kibazo. Neza. Rero murabona ko igikorwa cyo gusiramura cyatangiye. Tugomba gutanga serivisi nziza n'abaganga, sibyo? Cyane. Kandi tugomba gutanga serivisi zinoze, sibyo? Ni ugukorera abantu neza, isuku yo iganze, murabizi ko isuku ari iya mbere. Cyane. Mugategura ibikoresho neza kugira ngo hatazagira indwara twanduza abandi, sibyo? Nyine tugomba kubikora neza kugira ngo abantu bajye badushimira kuko nibyo twaje gukora, sibyo? Yego. Ubwo gahunda ni ugukora neza. Mwamwe nk'abaganga bagenzi banjye, ni iyihe mbogamizi muhura nayo muri iki gikorwa cyo gusiramura turi gukora? Iya mbere njye nabonye nk'iyo nyine tugiye gusiramura, iyo tutangiye nyine kuzana ibikoresho hari ukuntu nyine bahita birukanka bakaducika, nyine mbona ari ikibazo. Birutse utariko nyine mutangire mutegure ibikoresho neza. Ducuruza imyenda. Ngaho. Ducuruza patagurasha. Mukwiye kubikora kumfasha akazi. Yego Yesu. Ariko we muzi ko abasazi babaye benshi. Ahubwo bagaba no kubajyana. Ntabwo mugura imyenda. Mwitonde. Nta myenda mugura. Twumvikane, sibyo? Reka twumvikane. Hano kwa muganga ni mu isoko. Rero mucishe make. Bano basaza bashobora kuba bafite ikibazo, muze nta kibazo mufite. Mugure ibyo mugure ibyo muri kuvuga. Mwitonde twumvikane. Mube muretse. Mureke twumvikane. Sibyo? Nyine ngenda babwira. Gura twumvikane. Ariko amasoko ariho mu gihugu. Ariko kano gakote ni keza. Ni keza. Wowe turi guhuza. Ndi kubona ari keza pe. Ni keza ariko ntabwo bivuga bimuha umwanya wo kuza guteza akajagari. Ufashe irikoti ukarishyira kuri izi mbaho zawe ntabwo byajyana. Ugiye no kunyubahuka muze. Ariko ibi ni ibiki we? Wabishwangara. Yego Yesu. Muzabona abakiriya. Muzabona abakiriya. Ibitambaro twabwiye ko dukeneye ibitambaro. Mwakwambara. Kuko ni ibyaye. Birananuka we. Mwumva mwumve amabwiriza. Si mwagiye muri mwambikira. Mugire vuba. Mwihute. Nimugende nimugende. Ninde wava aha ngaha? Mbega abagabo. Nimugure. Mugende. Musigare. Ubundi muratwirukana. Mwa basaza mwe rero hari ikintu mutazi. Igiki? Hano turasiramura. Murasiramura? Mwamuje kwisiramuza. Ntabwo mugiye kunkuraho imifuniko da. Urabona kwa muganga batinze kudukorera ariko kumaze kutagira ubwoba. Yewe ngewe niriwe amasaha menshi cyane kwa muganga batinze kunsiramura. Birakuroza ko atari gusiramura. Ndabona gutitira cyane ariko n'ubundi ntabwo nabuza kugusiramura. Urabona ko batinze gusiramura ariko ntibirakurura ko bari bugusiramura. Baransiramura nk'urugero niriwe kwa muganga ushobora baransiramura. Mu kanya bagiye kuzana ariko niko byagenze. Ujya aho kumeze no kujyana abantu badasiramuye barananuka. Urabona yuko aho ngaho wari usigaye, urabona hano hose nta n'umuntu n'umwe wigeze uza kwisiramuza, urabona ko ari wasigaye mu gihugu. Uyu nguyu ushaka umuntu adakurikira reka tumukurikire. Buriya nawe afite kuba aje kwisiramuza. Twihute. Uraho neza muga? Komera. Amakuru yanyu? Ni meza. Meze mute? Tumeze neza. Wese wari umeze neza. Sha, nanjye ni gake gake ni kwa kundi nyine. Uracyarwaye? Ndacyarwaye. Udaheruka kuza gufata imiti se? Ese ko washatse kubizanamo ibindi bintu? Ibindi bintu bike. Reba ejo bundi cyagiye wari waje kwisiramuza, bazanye ibikoresho urahaguruka urirukanka. Ako se buriya muga, njyewe mwazanye biriya superi ngira ngo ni ibiryo mugiye kunyihera dore n'inzara, n'ubyo ndwaye inzara irimo. Mbona mukuyemo biriya bintu by'ibikasi n'ibishinge ngiye ngo imikasi n'inshinge. Nahise kaba ari ubufasha tuba tugiye kuguhugira. Muransiramura iki soko kure arisiramura. Muzayimume ibinini byanyu cyangwa mubyihorere nabyo. Uzarwara indwara nyinshi kandi nuzirwara nizo zizakwica. Nta by'indwara. Njyewe ibintu byanyu njyewe byo kuzamura mukatagura umuntu mukatagura umuntu. Njyewe nagira ngo nzabe nk'akaruru ukuntu yatambukaga ntabwo wamubonaga mwarabimukoreye. Nagira ngo umenyeshe kerega nta n'ibyo nzakora. Ahubwo reka nkubwira urava hano ari uko tugusiramura. Aha urabeho. Ndabeho. Kandi subirira inyuma nigendere. Nagiye. Ariko se mana yanjye abantu bose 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 banga kwisiramuza koko. Ibi noneho bizagarukira. Takiranyishika mbanze ndoringe ewana. Takiko kuba ibintu nzabivamo koko. Ibyo ni ibicurimo. Reba rwa ruviye ruraje. Ibyo ni ibicurimo. Aviye urabiyoboye koko ngiye takikuranyisha. Mwana wanjye nakwishyure ni ibirimo koko. Aviye ibyo ngibyo ntabwo. Nemize nkaguza naremenda guza kuri banke. Uramenye. Aviye. Naremenda guza ibaze kweli. Haruna rusazara wajya ureka umuntu akirongera. Ibi ntabwo ari sawa. N'ubundi nta kintu byakumara n'ubundi byarandangiye. Mwana ubu nzagukorera iki koko? Aviye. Amashuri yose nakwishyuriye ni ibiri kunyitura koko. Ibi bintu ufite biranywebwa. Ariko Viye, hari ikintu nibutse. Numvishe ngo arimo gutanga itangazo, ngo arimo gusiramura. Kandi ndabizi uri igifirimbi Viye. Ntukakoza wari ufirimbi. Urabizi. Reka. Viye wa mugabo Viye, urabizi hari ibintu byandurira biba biri mu bintu by'imyeru, urabizi urwo runtu rwa rungana gutyo rudasiramuye. Ni igisebo, reba nanjye ndi umwana wawe. Nakubyaye se? Ko nakubyaye wari uzi ko rwari ruriho urumva ibintu uvuze koko ariko mana yanjye we urwana twahangana njye n'urugi rwanjye reka nkubwire utajya kwikuzaho icyo gifirimbi nta kintu twavugana tugende indwara zaraye. Good. Ndagushimiye wowe ugejeje muri aka kanya ukireba video yacu. Niba wakunze ibyo dukora kandi ukabona ubona dufite icyerekezo, kora like. Kandi niba wifuza kuzajya uhora ureba video zacu zitandukanye, kora subscribe. Niba ushaka kutumenyekanisha ku bandi bantu, ukumva ushaka kudushyigikira kugira ngo n'abatatubonye batumenye, kora share, usharinga abantu benshi cyane, abantu bo mu magurupu, abantu bo kuri WhatsApp, ubasharinge byibuze babashe kutumenya natwe. Ibyishimo ukuyemo nabo babikuremo. Turabakunda cyane. Niba ukunda komedi zacu uzajya uzirebera ahangaha kuri Smart Comedy Umucyo. Kandi niba udakunda komedi nyarwanda ukabumva wikundira filimi nyarwanda, cyane ko zo zikunze kugaragaramo ibintu bikunze kubaho mu bantu b'iki gihe. Ikindi kandi ziranigisha. Niba ukunda filime nyarwanda, jya kuri channel yitwa Isanamitima Films. Niba ukunda imbyino cyangwa se dance, nta yindi channel wareberaho abana babyina neza, ni kuri 8 Dance. 8 Dance niyo channel yonyine iri gucaho utuvidewo dutoya tutarambiranye, videwo ureba nturambirwe. Ni abana babyina neza kandi bajyana, nta yindi channel uri bubarebereho, ni 8 Dancers. Ikindi kandi izo channel zose ujye uzikurikirana kugira ngo tuzamure. Urakoze cyane, turagushimiye wowe twabanye natwe, wowe urebye iyi video ukayisoza, uri umunyamahirwe kandi turagushimiye. Urakoze cyane, ujye uhora udukurikirana kubw'urukundo rwawe, natwe turagukunda. Goodbye.